Ibihe byiza kuri we dukomeje kubana gatanu kuri gatanu, ndakwifuriza amahoro ndetse n'umugisha mu byirimo byose bitandukanye. Nimba bitameze neza, humura bizagenda neza, nibyo mwifuriza. Byahandikwa ibitekerezo, wandike amazina ufuza ko tugusobanurira. Cyangwa nimba hari ibyo wamamaza ushaka kutwamamariza, nabyo wabyandika tukabigukorera ku buntu nta kiguzi na kimwe. Nakubwira ngo kora subscribe, ubisangize abandi, ubikunde, uraduhaye inkunga ikomeye muri iki kiganiro. Reka tugaruke ku mukunzi wacu wadusabye ko tumusobanura izina Diane. Diane cyangwa Diana ni amazina rimwe na rimwe ahuje ubusobanuro, uretse ko ahamagarwa bitandukanye n'imyandikire ikaba itandukanye. Niyo mpamvu bamwe bandika Diane, abandi bakandika Diane, abandi Diana, ariko amazina namwe isibye ko ari bya bindi byateye ubu. Ubu usanga buri muntu ashobora guhina izina runaka kugira ngo abashe kugira izina rishobora kuba risobanutse mu bandi. Diane ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rikomoka mu Burayi ku rurimi rw'Ikilatini Diviana, rikaba risobanura umuntu ukomoka ku mana. Tugereranyije, iri zina rifitanye ubusobanuro n'isano n'imana cyangwa n'ibikomoka ku mana. Ahanini bituruka ku kigirwamana Diane, imana y'Ubugereki, ishyamba n'ivuka ry'abana. Iri zina ryaje ku rutonde rw'amazina 200 yagarutsweho cyane cyane kandi yiswe abana b'abakobwa bavutse mu mwaka w'1930 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iri zina kandi riza ku rutonde rw'amazina 100 yitwa abana benshi ku isi mu bihugu bitandukanye. Diane kandi ni izina ryahawe ikigirwamana cyari gishinzwe urumuri ndetse n'imihigo mu gihe cy'Abaroma. Diane ni umuntu byoroshye gutereta kuko ahita aza byihuse n'agorana, ndetse ni umuntu uzi kurimba kandi ahora akeye. Ni wa muntu udafata ibyemezo ngo abigumeho, kumuhindura biba byoroshye. Mu rukundo Diane ni we ushyiramo imbaraga nyinshi ndetse agakora uko ashoboye ngo umukunde. Azi gutanga, kwita ku bantu ku buryo yagushatse wowe uri umusore utapfa kumucika. Akunda umuryango we cyane, aba yumva arizo nshuti zihambaye afite zamuteye kuba yagera ku byo yiyemeje. Abakeneye abantu bamutera umwete agakomeza gukora ibyo arimo. Abashaka gukora akazi gatuma agaragara nk'ibijyanye n'imideri, kuvura n'ibindi. Ntabwo agundira amafaranga, ni wa muntu urekura cyane, iyo ayafite ayamarana igihe gito. Ni umuntu witangira ibyo arimo kuko yanga gutsindwa cyangwa kutagera ku ntego yiyemeje. Diane cyangwa Diana yirinda ibibazo, yigirira icyizere kandi agira umuhati. Napfa kunyurwa kandi akunda kugira ijambo mu bandi. Diane ni umukobwa uhorana ishyaka, yigirira icyizere kandi akunda ubutabera. Yifuza kubona abantu bose nawe uhonyora indi kuko amurusha ikintu runaka. Azi kuzuza inshingano ze kandi iyo bibaye ngombwa yitangira abandi. Ni wa muntu uhagarara ku kintu kandi iyo mwumvikanye ikintu mukagikora uko cyakagenze ntabwo ajya apfa kwihinduka abandi. Abenshi mu bitwira izina Diane bakunda ibintu materialist kandi bakunda kuba ari we wabukuriye abandi bantu bose. Ahari mu kazi kamwe cyangwa mu ishuri biramushimisha kuko aba yumva ari we w'igikomerezwa kandi ashobora kuba ari umuyobozi wabo. Diane ni wapfa kubona bimunyuze, mbese guhaza ibyifuzo bye biragoye. Mu rukundo ba Diane bakunze kubaho bagoye, bahora bifuza ibintu bidashira ku mukunzi, yaba mu buryo bwo gukosorera imyitwarire cyangwa mu buryo bw'amafaranga. Iyo myitwarire igaragara nk'utegeka umukunzi we, gusa imbere mu mutima we agira urukundo rwinshi kandi yita ku mukunzi we cyane, ari nacyo gituma abashaka kwiturwa ibyo nawe aba yavunitse amukoresha. Diane kandi akunda kuba ari kumwe n'abantu benshi batandukanye kandi niyivanga mu buzima bw'abandi. Natinde ku myitwarire yabo, mu bwana bwe ni umwana witwara neza kandi wumvira ababyeyi, akita no kuri barumuna be mu gihe abafite kandi akabaha umurongo ngenderwaho muzima. Diane yifuza intsinzi mu buzima bwe binyuze mu kuyobora abandi. Abashaka ko abantu bamwitaho, abashaka kubaho mu buzima buhenze aho yumviriza uburyohe bw'amafaranga. Akazi aba yifuza gukora ni akajyanye n'ubuvuzi, ubutabera, imyidagaduro, itangazamakuru. Rimwe na rimwe ashobora no guhitamo ibyerekeranye n'icungamutungo. Iri zina rifite ibyamamare byinshi ku isi byabayeho ndetse n'ubu bikiriho bitandukanye. Aho twavuga nka Princess Diana ni igikomangoma cyo muri Wales. Diana Rudd ni umukinnyi w'amafilimi. Diana Carr atunganya imiziki, ni umucuruzi wa piano, akaba n'umwanditsi w'indirimbo. Diane cyangwa Diana yirinda ibibazo, yigirira icyizere kandi agira umuhati. Napfa kunyurwa kandi akunda kugira ijambo mu bandi, agatanga ibitekerezo bye. Ni wa muntu byoroshye kujyana ibyo bigiye. Akunze kuba ari umunyembaraga ku mpande zose. Ikindi akunze guhirwa cyane mu ishoramari.
Diane aba ari umukozi mwiza, haba mu buryo bugaragara ndetse no mu butagaragara. Afata ibyemezo byiza adahugutse. Bitewe n'imiterere ye, ituma abona umwanya mu buyobozi ndetse igatuma abona umunyembaraga. Ikindi, Diane aba ari wa muntu ukunze gutuza cyane cyane kandi urangwa n'ikinyabupfura mu buzima bwe, wubaha buri wese kandi uba wumva ubuzima ari igisobanuro cyo kubaho kandi bufite n'iherezo. Bana natwe kandi ukomeze gusangiza abandi iki kiganiro tugusobanuramo amazina, tukubwira ngo ikiganiro ubusobanuro bw'amazina nakagaruke. Ujya ahandika ibitekerezo, wandike amazina wifuza ko tugusobanura, tuzabigukorera. Nitwa Mitsuti Jacques, ndabakunda cyane, ciao ciao, naho ubutaha.